Turi mu gihe gikomeye cyane, Satani yanze kuva ku izima, aha agejeje itorero aharindimuka. Turi mu gihe gikomeye cyane, Satani yanze kuva ku izima, aha agejeje itorero aharindimuka. Aribeshya nubwo yatugeze ikuzimu twese, amaraso ya Yesu umva yahagera akatubohoza. Nubwo isi ikeneye abayigwamo twe tube maso, ijuru rirahari naryo rikeneye abaritaha. Uwo mubisha ashoboye kuriganya cyane, bamwe yamaze kubabuza ibyiringiro. Aha Ati Yesu bavuze utaravuka arihe ko babeshya? Aha dore imideri, wambare neza ujye unywe winezeze. Aha. Umva nkubwire cyo va muri ibyo, Yesu ari hafi kuza. Aribeshya nubwo yatugeze ikuzimu twese, amaraso ya Yesu umva yahagera akatubohoza. Nubwo isi ikeneye abayigwamo twe tube maso, ijuru rirahari naryo rikeneye abaritaha. Uhagaze ute muri rimashaniro se mugenzi, tugeze aho umusirikare yakoresha aha ikibatsi cy'amasasu menshi nagusubira inyuma aha. Nubwo kuri uru rugamba uzaza ukuri mushya. Aha Yesu aza kwambika iry'abaneshi akumurikire se. Uhagaze ute muri rimashaniro se mugenzi, tugeze aho umusirikare yakoresha aha ikibatsi cy'amasasu menshi nagusubira inyuma aha. Nubwo kuri uru rugamba uzaza ukuri mushya. Aha Yesu aza kwambika iry'abaneshi akumurikire se. Urupapuro rwo kubohoza abari ku rugamba, Yesu yarusinyishije amaraso yeza. Abafite intimba nimuhumure, Yesu yaratsinze. Abatajuru twese turi mu nzira yerekeza iwacu. Urupapuro rwo kubohoza abari ku rugamba, Yesu yarusinyishije amaraso yeza. Abafite intimba nimuhumure, Yesu yaratsinze. Abatajuru twese turi mu nzira yerekeza iwacu. Urupapuro rwo kubohoza abari ku rugamba, Yesu yarusinyishije amaraso yeza. Abafite intimba nimuhumure, Yesu yaratsinze. Abatajuru twese turi mu nzira yerekeza iwacu.